Ariko ntakuvugisha. Sorry, ndaje nguhamagare. Twahageze. Ya gatoya. Oh my God. Frank. Yes. Biteze. Jesus Christ. Sim. Sim. Eh? Ça va? Umeze neza. Yego, meze neza. Oh. Sim, umeze neza. Jesus. Umeze neza. Scott, kumbe muraziranye? Yeah, turaziranye bro. Eh? Ntabwo uri no kumenyana gusa, ahubwo ni famille kabisa. Biranejeje cyane. Si. Biteze. Nari ngukumbuye. Eh? Scott, ntabwo nari nzi ko umuzi wa. Turaziranye cyane cyane, ariko wumve ngo cyane umwana wo muri uru rugo n'ubuzima. Ni ubuzima vraiment. Sha, biranejeje cyane kabisa. Nanjye ndishimye kongera kumubona. Imfura ugize neza. Ntasubize. Chérie, babe. Babe. Ufite fiancé se kandi? Cyane. Mbega hari ibyo utaramwe n'usuhuza Isimbi. Hari ibyo utarabona. Reka. Umva, natekereje guhamagara ngo tubiganireho nk'abantu b'abagabo nyine, mbikubwire turebe uko bimeze, ariko yitwa Frank. Yeah. Suzi Isimbi. Scott, kumbe niyo mpamvu waje mu Rwanda uje gukora ubukwe? Cyane rwose, Eh? ibintu byanzanye cyane. Sha, biranejeje kabisa. Tuzica ariko tubiganireho, Oya. ubwire uko bimeze, tutahe ubukwe bugende neza. Oya, nibyo kabisa. Yeah, man. Umeze Uyu rero ni wa mwana nakubwiraga, ariko ikintu kineje ni ukuntu muziranye. Urumva ngiye kugenda kumusiga mu rugo wenyine irungu, urumva ni ikibazo gikomeye. Yeah. Rero biranejeje cyane. Ubu muri hano ni mu rugo, hano arisanzura, hano nyine uko ubona tumeze. Ni ubukwe. Turi amaraso. Félicitations. Niko. Sha, ni mwiza kabisa. Turasa. Murasa pe. Rero urabona uyu ni wa mwana nakubwiraga nyine, urabona mfite urugendo, ariko ndishimye kuba agiye gusigara mu bantu bamuzi neza. Yeah, man. Urumva nta kibazo ari bugire. Humura rwose, uyu ni ubuzima, uyu nguyu ni uwacu. Oya, biranejeje cyane. Ah baby, Simbi nanone muri iyi nzu koko? Ubundi Simbi kubera icyo ahora aza muri iyi nzu, wazamusohoye akagenda. Njye rwose Simbi ntabwo mushaka muri iyi nzu pe, mbabarira wongere umusohore agende. Ahubwo uzi n'ikindi, nzongere kubona Isimbi hari ikibazo yigeze agira, nzongere kubona hari amarira atemba ku maso ya Isimbi kubera wowe, uzabona uwo ndi we. Kandi nanone ntabwo nkeneye induru zawe za buri kanya. Shara, ngo ndasakuza. Ibyo niho ubyivuze. Uravuze ngo ngire induru. Ibyo niho ubyivuze. Hanyuma se si ibyo uvuze, ntuvuze ngo ngire induru? No, wishaka guhangana nanjye. Shara, ntabwo ndi guhangana nawe, ndi kubwira ibintu biri byo byumvikana. Ntabwo tukisanzura, nta duhora mu ntonganya kubera Isimbi. Isimbi wagira ngo ni dayimoni Kazimana yazanye muri iyi nzu. Oh la la. Nta nubwo ari n'Imana, ni Ariko se shitani nawe. ntabwo ubona ko Isimbi ari uwacu uriya? Ntabwo ubona ko Imana yamutugaruriye? Iwacu se twaramubyaye? Twebwe dushinzwe kurera inzererezi zo mu muhanda zirirwa zigera mu muhanda? Dushinzwe twe kugenda dutoragura abantu tubarira hano? Aya. Bebyizaho. Hanyuma se kutagenda ngo ujye gutanga amakuru kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo runaka, umenyesha niba agira n'ababyeyi, ndabizi, umenyeshe yuko yabuze, bamutoragure bamujyane iwabo. Isimbi ntabwo ari ikibazo cyo kubura cyangwa kubura ababyeyi, urumva? Nagusabye guhereza amahoro Isimbi, kandi nanone ibyo bintu nutaza kubishobora, nutabishaka, nanjye ntabwo turi bane neza. Gusa niba ushaka ko twumvikana. Hani uravuze ngo uhisemo Isimbi kuruta njyewe? Ibyo ntabwo mbivuze. None ubwo ushatse kunyumvisha iki se? Ni uko ugomba guha Isimbi amahoro. Ako chéri, ni ukuri ko Imana nanjye mpa amahoro pe. Reba ukuntu nari maze iminsi nimereye neza niturije, none dore urongeye Isimbi wemeye yuko agaruka pe. Ni ukuvuga ngo kubaho neza kuri wowe ni uko abandi badafite amahoro. Ntabwo ari ukubaho abandi badafite amahoro, ahubwo ni ukubaho Isimbi ari hano arambangamira, ariko kandi ibyo bintu urabizi. Ariko babe, reka nkubaze ikintu kimwe, wirinde kongera kumvugiramo, sibyo? Isimbi kuba yicaye hano mu rugo, nta biryo byawe arya, ntabwo murarana ku buriri, nta nubwo mwicarana mu ntebe imwe ngo arakubyiga. Isimbi ni umwana utuje, kuki udashobora kumwumva? Mwumve ko akeneye ubuzima, akeneye kubaho. Kuki ufite umutima umeze gutyo? Ese kuki utamutwara ubundi kuki wemera yuko nyina kuki tutamutwara ngo tumujyane tujye kumufashiriza? Ni ahantu na hamwe nshobora gutwara Isimbi, kandi ikindi ntuzongere kunyigiraho igishyitsi. Wow. Wivugisha gutyo umbwira uko wiboneye. Ntabwo njye ndi mayibobo, nta nubwo ndi imbesire imbere yawe. Ugomba kumenya umuntu muvugana. Ntimuranyumva neza? Bwa nyuma, iyi ni last warning. Last warning. Niba ushaka ko njyewe nawe turebana mu maso gutya turebana, sinzongere kumva ijambo rikuvuye mu kanwa rivuga kuri uriya mwana w'umukobwa. Niba ushaka ko nguha amahoro, ndibaza wabyumvise. Yego? No, ndashaka ko unsubiza. Yego? Yego. Yego. Sohoka mva mu maso ugende. Please. Bisobanura ukuntu buri kumbwira. So n'ukuntu buri kumbwira. Star. Maggie. Maggie. Akarasa neza. Nuko nameze. Cyane. Iyi ni inshyushyu. Aratugana neza. Ndashaka kubaza uriya ni Isimbi mbonye wadukoreraga cyangwa si iki se? Vuga buhoro gumunzi. Icya mbere usibye no kuvuga buhoro no kumbona yambonye, ikibazo ni iki? Mbese wakubonye? Ndakubaza, Isimbi niwe cyangwa si? Isimbi ntagabona. Kuki? Ni impumyi. Ngo? Ni impumyi Isimbi, ahubwo vuga gahoro. Cyakora mwantunguye mu buzima, utambwira yuko umugabo twahuye urabyibuka akwishyuza akubwira yuko hari ibintu wamutumye gukora, yaba ariwe waba warahumishije Isimbi nakumirwa. Kubera shasi Isimbi yahumishijwe n'iki? Yahumishijwe nani? Akura umugore ki? Ndakumenyesha ko wa mugore kubana nawe ntukubana na Satani. Ikigoryi nta soni, niwe wahumishije Isimbi. Simba nteye agahinda mu buzima, umwica ubuzima umwishagaze. Asiki maze kirya abandi bo bajya kukirya kikishaririza. Byose ntago ari wowe wabinteye, byose ntago ari wowe wabinteye. Umukozi wese nzanye urongora, umukozi wese nzanye urongora. Ntago ari wowe ufashe Isimbi ukamutera inda, ntago wamufashe ku ngufu ukamutera inda, ntago ari wowe untera ibibazo byose. None wangiza wasanga na Diane watoraguwe mu ishyamba yishwe, wasanga byose ubyishimye akari wishishe Diane. Niko akigoriwe bana gicucu. Isimbi ndamushimishije ndashe Diane hagarara, ndakumena ndagukura amenyo gicucu. Ntago ari wowe wabiteye, ntago ari wowe wabiteye. Ukavuga gicucu kiraya gusa kigisambanye kigoryi ngegera mbi. Byose ntago ari wowe wabiteye, byose ntago ari wowe naramiraga. Abo nahemukiye bose ntago ari wowe wabiteraga. Hejuru y'ubusambanyi bwawe gicucu gusa cy'ikintazi, hanyuma ukaza unyifatisha. Umva wibeshye wongere unankoreho, nta soni. Wajya kubona ukabona Uriya Mariya na Claudine baburiwe irengero, wasanga nabyo byihishe inyuma. Nta soni, ntabwo byose rero wabiteye. Subiza kandi ugende gake. Reka nkubaze. Wibwiye ko nyobewe ko uriya mwana murumuna wanjye afite ari uwawe? Nyobewe ko mwaryamanaga? Ibyo se ntibikubajije. Uzabibwiwe n'iki? Umva, uzi ko amakuru yose rero mba ntayazi. Ibyawe byose ndabizi. Urumva? Umva. Amakuru yose mba nyafite. Kwa kigoryi, ubundi urifuza iki? Kubona umuntu wana imyaka ingana gutya nkabana n'umuntu utwara umugore muzima. Ko muri gitanyo kigoryi. Byose ni wabinteye. Umwawe ngo nateye umuntu inda bihwaniye nuko we wamwica gicucu. Reka nkubwire, ndanabizi bimenye. Ntabwo ibi bintu ushaka kurangira aha ngaha ntibibaho. Byanga bigakunda ugomba kujya muri polisi. Hasoni bakigoryiwe. Abana nawe kungura wicaye kaminuza. Urafungwa wanze ukunze. Yego ye, umva turajyanamo. Abana bato bafataga ku ngufu kabatera amada bakagenda, urumva? Ngira ngo byose ntago mbizi. Nta kibazo, ubwo turajyanamo. Kisambanye gusa kikiraya. Genda ubivuge. Kiramwaye kibuze ibyo kivuga. Ihute se genda ujye kuvuga. Bivuge tujyane mu buroko dusangire ibigori. No so bijya kugenda gute muri make? Bikavaringa nyine kuko nanjye nakoraga nk'ukavaringa. Kandi nkugira inama. Nubwo twaba twari bujyanemo bwose, ariko ibi birarutanwa. Yateye umuntu inda ko isijya wamwishe. Kanguye inama rero. Uriya musore watumaga kwica bari abantu bose uriya niwe mubi cyane. Baramara kumufata ibyacu byose abishyira hanze. Ikiza rero aho mwahuriye umutuma kwica abantu ari naho ujya kumushakira umukuraho. Izimanganye ibimenyetso ibyo bitabaye singubeshye gitwahire nzakwigaruka ku manywa y'ihangu. Gusa umugore ikigoryi cyane. Sema, ibintu mbonye ni ibiki? Ni isimbi mwari mwikanze, hari ikindi kibazo, haba hari ikintu nakoze se? Rero mubwire. Buriya reka mubwire ikintu cyangitumye bigenda kuriya. Mfite umugabo hariya, agira impuhwe. Buriya numvaga ntashaka ko abona ka Isimbi, kuko yari guhita yivanga mu bibazo byose, ugasanga yihaye ibintu byo kumufasha, urumva? Kandi buriya ka Isimbi sinkiyumvamo pe, abe nanjye nuko. Ni ukuri mba mbona ko ari kubabangamira, kandi ni ukuri njye mba numva nshaka ko ugumanira na Scott mukigumira mu rukundo. Erega ndabizi urukundo ruravuna mwana wanjye. Ni kuri nanjye nibyo mba nshaka. Uko warikundaniye n'umuntu ariko ukabona umuntu aje kubivangamo. Rero niyo mpamvu nahise mushushubikanya kugira ngo ejo atazanabyivangamo akaba yavuga karakana tugafashe tugire gute. Niyo mpamvu nahise mushushubikanya. Ariko undi Magi, niyo mpamvu yatumye utambwira ko Isimbi yagarutse. Uko byantunguye. Ma erega nawe watinze kuza. Nagiye kubona mbona ejo bundi susiko yari yaragiye yaronganye. Twari twaramubuze, twagiye kubona tubona umushiti wa Scott aramugaruye. Ntumbaze iyo yamukuye. Ariko mana yanjye, imboga mbi nziya ziva mu nkono koko. Ninduje. Hari umuntu ujera? Fifi. Fifi? mumeze. Buri wese aguma muri position yari arimo. Scott. Mama murakora ibiki? Mereza ibintu ufite mu ntoki. Mereza ibintu ufite. Ndavuze ngo mereza ibintu ufite. Mama. Mama, mereza ibintu ufite. Nta kintu mfite. Scott ntacyo. Jesus Christ. Mama, mereza ibintu ufite. Ibiki? Mama, uriya ntabwo mereza ibintu ufite. Murashaka kuroga umwana? Yewe mfite. Isimbi murashaka. Scott, njyewe hari ibyo Isimbi murashaka umuroga. Njyewe ntabwo byo kuroga njyewe oya. Nyereka ibintu bitse no. Ntabyo ni ukuri. Mama bimereza. Wifunga isakoshi. Ni isakoshi gusa. Nta kintu mfite Scott. Ni isakoshi. Mama, kintu mfite. uri umurozi bigeze kuri urwego. Hari ibyo nzi koko mwana wa ko ndi umurozi njyewe. Ibi ni ibiki? Scott ntabwo ndi umurozi. Ibi ni ibiki biri mu hano? Oya, ntabwo mbizi. Ntabwo ari uburozi. Ntabwo ari uburozi. Ngaho bimwe. Bimwe. Scott. Bimwe. Scott ntabwo ari uburozi. Ntabwo naroga njyewe. Subizi se. Oya. Mama naso kuva ryari kuri ibi bintu mama? Oya ni ukuri ntabwo. Kuva ryari? Bas Isimbi yabakoze iki kugeza naho mushaka kumwica? Ntacyo ni ukuri ntabwo naroga. Amazi bizi. Shara. Ntabwo nshaka kumva wowe uvuga n'ijambo. Scott ntabwo ndoga ni ukuri ntubizi koko ntabwo nabikora. Nta sura ufite. Umuntu w'umubyeyi nkawe. Isimbi murafite. Isimbi murafite. Njyewe Simbi se namuhora iki ntacyo ni ukuri. Murungukira he? Muramurya! Muramurya! Please icara hasi! Cara! Cara hasi! Kongera kunkoraho kandi. Bare nongeye no kunkoraho. Mbwira wowe. Nibyo washaka kunyereka kuva kera. Ntacyo. Ngaho mu uburozi bwayo. Ngaho inywa. Inywa. Scott oya. Oya ni ukuri. Njyewe Mama why? Kubera iki? Isimbi kubera iki? Nta kibazo. Ntabwo ari njyewe. Mbabarira. Mama. Kweli koko. Amazi gusa. Niyo Isimbi ntabwo wishima. Ameze neza. Oya ni ukuri. Kugeza naho ugeraho kumwica. Nta kibazo ni ukuri ntabwo nabikoze. Mbabarira Scott, mbabarira nta kibazo. Isimbi nta kibazo. Cyakora ndababonye. Oya. Ntabwo Scott ushaka kuvugana gusohora no kugeza. Mbabarira nta kibazo ni ukuri. Urumva? Ntabwo utwara kugera hanze yacu mu kibazo hano. Scott. Musohokere mu nzu vuba. Musohokere mu nzu. Musohoke mu nzu yanyu. Mwabarozi mwe, mwankozi z'ibibi mwe. Tugiye kuduka. Bandoze. Babitumuye. Bakoze iki? Bashaka gushyira mu mazi ariko ndabizi wari utarabinywa byihorere. Isimbi. Ngiye gupfa ndapfuye umwuka urashize. Ngiye gupfa.